turihuta rero ntabwo turi buze gutinda mu makuru tugiye kwinjira mu makuru rirukanse tugiye mu Budage. Ubudage bumaze guhitisha itangazo rikakaye cyane ndetse ritaguye neza abarusiya. Iri tangazo risohowe n'urukiko rw'ikirenga rw'Ubudage ndetse rugerageza kwereka isi yuko Vladimir Putin niyibeshya agakandagira mu gihugu cya Germany cyangwa se akagera byibuze gatoya no ku mupaka wayo bazamukururira mu gihugu cy'Ubudage bahite bamucakira. Ibingibi bisohowe n'urukiko rukuru rwa rw'Ubudage. Abadage bakaba rwose bariye karungu baravuga bati uko gusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri RwandapaparazziTV n'Ivide Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri Tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwese mwamaze kuhagera ni fresh ngaho ni mugerageze mudusharingire kuri aya makuru mwese dufatikanyije hamwe ni ka kazi muzaba mudufashije muri ibyo byose kumenyekanisha aya makuru ku bataramu benshi cyane baba kuri iyi si ya Rurema. Ndabizi ko benshi bakiri mu buyobe bumva ibinyamakuru by'ibihuha gusa birirwa bababeshya baba kugira ngo babone views, ariko dore kwageze kuri Paparazzi niyo televiziyo imwe rukumbi gusa kugeza amakuru kandi yo ku isi yose yizewe. Turihuta rero ntabwo turi buze gutinda mu makuru tugiye kwinjira mu makuru rirukanse tugiye mu Budage. Ubudage bumaze guhitisha itangazo rikakaye cyane ndetse ritaguye neza abarusiya. Iri tangazo risohowe n'urukiko rw'ikirenga rw'Ubudage ndetse rugerageza kwereka isi yuko Vladimir Putin niyibeshya agakandagira mu gihugu cya Germany cyangwa se akagera byibuze gatoya no ku mupaka wayo bazamukururira mu gihugu cy'Ubudage bahite bamucakira. Ibingibi bisohowe n'urukiko rukuru rw'Ubudage. Abadage bakaba rwose bariye karungu baravuga bati uko byagenda kose ati ICC yagize neza kuba yarasohoye uru rwandiko ruta muri yombi Vladimir Putin niyibeshya gato byonyine agakandagira aho tugabanira n'ibindi bihugu akakandagira ku butaka bw'Ubudage. Tuzamwereka yuko twebwe twubahiriza amategeko tutari mu bintu by'imikino. Tuzahita tumufata tumwohereze agende mu Buholandi ajye kubazwa ibyo yakoze nta miyaga. Niko uru rukiko ruvuze ndetse ruhise runavuga no kuri uyu mudamu Maria Zakharova ko nawe byanze bikunze nawe niyibeshya agakandagira mu gihugu cy'Ubudage nawe rwose bazahita bamucakira nta bintu byo kujya gukina ibingibi. Ntega ku matwi yawe rero ubanze wumve nyuma yuko abarusiya bumvise Abadage basohoye iki gitangazo kimeze uku nguku ibyo bavuze. Uyu ni umukuru w'urukiko rw'ikirenga hangaha mu uyu nguyu niwe muyobozi mukuru w'urukiko rw'ikirenga nawe hano mu gihugu cy'Uburusiya yitwa Alexei Alivekenik akaba ari n'umujenerali n'umusirikare akaba avuyeyo aravuga ati ndifuza kumenya neza niba koko ari Ubudage buvuze ibyo bintu byantungura cyane kuko natwe dushobora kuba higa nk'uko nabo bari kuduhiga bageze naho kubahuka kuvuga yuko bashobora gufuguta Vladimir Putin muri yombi bakaba bamwohereza muri ICC. Ibingibi harimo agasuzuguro kenshi cyane natwe reka tubashakeho impamvu reka tubashakeho amategeko ashobora kuzabakurikirana hamwe mu bayobozi babo noneho natwe tubanze turebe aho bazataratara bagerageza kwinjira nko mu gihugu cy'Uburusiya natwe tuzabashe tubate muri yombi. Ndetse ahise avuga ati natunguwe cyane kubona Ubudage butinyuka bukavuga buti Vladimir Putin nakandagira mu butaka bwabo bazahita bamutanga muri ICC. Ati hano harimo agasuzuguro hakabaho no kubahuka cyane umutegetsi wacu. Ati byanze bikunze nubwo babivuga kuri twebwe nk'Uburusiya twumva ko byanze bikunze ibi ntacyo bitubwiye. Uru rukiko rw'isi yose twebwe twaruvuyemo ntacyo ruturebaho kandi ikindi cya kabiri nta naho duteganya kuzahurira n'ibyo bihugu byose birimo byamaze kwemeza yuko urwo rukiko rukomeza kubaho ntaho tuzahurira nabyo. Uyu ni umuyobozi w'urukiko rw'ikirenga nawe uvuyeyo rwose kandi w'umusirikare nawe rwose agerageza gusubiza Ubudage aravuga atara
araza arebe neza mu mategeko arebe niba hari ibintu hariho bimwe by'ibyaha bamwe ku bayobozi b'Abadage bagiye bakora batigeze babasha kubikurikiranwaho nabo nibibeshye bagakandagira mu gihugu cy'u Burusiya tuzabanyuzura ndetse natwe tubanze tubafate ati erega Ubudage amateka yabwo n'u Burusiya ava ku ntambara y'isi ya kabiri ni ukuvuga ngo urwango badufitiye n'urw'igihe cya Hitleri ubwo Burusiya bwabakubitaga ndetse bukanabamerera nabi cyane rero buruko bavuka uvuka nuza bakamubwira amateka y'u Burusiya ukuntu bwakubise Ubudage ako kantu kabahoramo niyo mpamvu usanga nta kintu kiza bashobora kuvuga ku gihugu cy'u Burusiya ati byo ndibaza namwe mwakabaye mubimenya nti mugiye na kure cyane kubitekerezaho kuruta uko byenda byaba byavuzwe nibwo rero yavuze ati uru ni urwango rugaragarira buri muntu wese ku buryo umuntu ashobora gutinyuka nk'Ubudage bugatinyuka bukakubita icyo kigambo kiremereye gutyo kugira ngo bereke isi ko biteguye kuzafata Vladimir Putin igihe yaba ageze mu gihugu cy'Ubudage ambasaderi w'u Burusiya mu gihugu cy'Ubudage nawe avuyeyo uyu bamwita Sergei Nakayev nawe abashije kugira icyo avuga aravuga ati rwose tubana n'igihugu cy'Ubudage ariko tutazi ko ari Pilato cyangwa se Yuda Iskarioti n'abagambanye nanjye natunguwe no kubona bavuga yuko basohora inzandiko zivuga yuko igihe Vladimir Putin yakandagira muri kino gihugu bazamucakira ati bi rwose byadutunguye ndetse twidutekereza kabiri tubona no kwicara muri kino gihugu turimo ndimo nk'ambasaderi w'igihugu cyanjye rwose nabintera n'isoni ati niba umuntu ashobora kumva yuko kubana nawe cyangwa akaba yanatinyuka kuvuga ati igihugu cya umuperezida wanyu nahinguka mu gikino gihugu tuzamufata ati rwose masa naho nta n'ikintu ndi kumara muri kino gihugu uyu ni ambasaderi w'u Burusiya mu gihugu cy'Ubudage nawe agaye cyane iby'urukiko rw'ikirenga hano mu Budage basohoye bemeza yuko byanze bikunze Vladimir Putin agomba kuzafata kwa mu gihe yaba yibeshye gata kwinjira nko mu gihugu cy'Ubudage ndetse ngo bakamushyikiriza ICC mu Buholande kugeza ubu ngubu rero ibi nabyo byongeye bigarukwaho cyane n'ibitangazamakuru byinshi byo mu Burayi bakomeza kuvuga yuko Ubudage rwose butariye indimi cyangwa ngo bujye guca hirya no hino ngo bujye kuvuga ngo kandi ngo buratinya Burusiya bahise bakubita ikigambo kiremereye cyane icyo ngicyo cyo kuvuga yuko yibeshya kwinjira mu gihugu cy'u Burusiya bazahita bamucakira bakamwohereza irahe mu Buholande ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ibiri kuvugwa ku isi jyewe mba mari gatanu kuri gatanu mutaramu wese ajya guma kuri Paparazzi ubundi turushaho kwijyanira muri ayo makuru ayo niyo nari nkuzaniye nyatoraguye muri iyi mihanda ndavuga nuko bimeze kose abataramu ibyo byose bakeneye kumva ibiri kuvugwa ku isi wowe ujya uguma aho ngaho untega amatwi jyewe amakuru nkuzanira mba nyizeye kandi gatanu kuri gatanu niko biba bimeze ndanagushimiye cyane wowe tubana gatano kuri gatano.